uyobora u Rwanda ninde? Ni Roki kirabiranye. Ngo iki? Ariko ntacyo. Okay, mbwira noneho umukuru w'ingabo ninde noneho? Uramuzi? Ni Nyakso. Nope. Sawa. None se ubundi wabuzi umujyi mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ra? Ni Kanombe. Very good. None se ubundi wabuzi umuntu waba ari indirimbo y'igihugu? Yahimbwe na Meddy. Mbega umwana w'umuhanga. None se ubundi uzi ukuntu babita abantu baturuka muri Moscow? Babita mosquitoes. Yawe kutoroshye. None se Jese ntore. Akaga foto. Ekitaka photoshop imo turandika abantu. Uzafata ibigori nawe. Yinkira wantorewe. Jese ntore witwa? Jese ntore. Niyo mazina nyayo? Na Jese ntore atanazi yarabimbwiye rwose. Hanyuma Kidgaj. Salam. Hanyuma nawe Jese ayinoze gufata kabunga isu y'igikoma isabune n'umuceri mu bazajya ku retimira afasha abahanzi bavuze ngo mbandika. Amarona ari hose. Amarona ari. Aho amani ntago turamujyana social murari hose. Wapi? Mani byo boro mujye mubinkura mani mujye mubishyiramo bara basafi bose bakunda ibintu by'ibikoma mani ngiye staff mwizi ngizi nago nyanze kozwa mani. Yes, exactly. That is what I'm saying. Because I was asking them. I said, do you know somebody who has corona? They said, no. Do you know somebody who knows somebody who has corona? They said, no. Okay, do you know somebody who has a friend, who knows somebody who has a cousin, who knows somebody who has corona? They said, no. And I was like, do you know somebody who knows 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 somebody? They said, no. Yeah, no. Kumbi nuriya avuga ati kabisa nuriya ati se koko niwe ati niwe my friend ati musifre turekareho avuga ati yego jinga atavuga ati yego latsa Kajya ngubwira man. Tujye twiganira nk'inshuti yanjye. Ese papa wanjye man ubu ngubu ubona nanjye kujya muri alimentation nkaba nafata ka mayonnaise n'aga fromage bitambera cyangwa nago byambera mbaro nsubize. Byakubera. Urakoze cyane. Ubwo nyine nanjye muri iyi minsi ushaka kwitoza kuba nk'abana bo mu gasone natangira kuba nanjye narya ndya n'aka mayonnaise nkabasha kuba namera neza mbe nk'umujana ufunzemo beaucoup derrière.